ngiye kubasubiza nshuti bakunzi ba Rayon Sport cyane cyane abakoze subscribe hano kuri Rayon yacu TV aho tuje mu kiganiro tuje kubagezaho amakuru abagezwe mu ikipe yacu ya Rayon Sport kuri uyu munsi turaganira kuki turaza kurebera hamwe ibivugwa ku batoza bashobora kuza gutoza ikipe yacu ya Rayon Sport abo Rayon Sport iri mu biganiro nabo nabahe ese aba bafana ba Rayon Sport mu hamahirwe nabahe ibyo ngibyo nibyo turuze kureba mu kiganiro dufite kiminota 15 hano kuri Rayon yacu TV turaza kandi kurebera hamwe ibivugwa ku bakinnyi Rayon Sport iri kwifuza ndetse ubwo turagenda dusharing ibitekerezo turebera hamwe ibyakomeje kugenda bitangazwa n'abakunzi ba Rayon Sport aho bamwe mu bakinnyi bari kuvuga yuko Rayon Sport yifuza abafana ba Rayon Sport bavuga bati abangaba ntacyo bayimarira akandi nanone akagira bavuga bati abangaba bo bashaka kugira icyo badufasha ibyo nibyo tugiye kureba mu kiganiro dufite hano minota 15 hano kuri Rayon yacu TV kuba utarakora subscribe wagira ugakora subscribe kuri Rayon yacu TV ukajya ubasha kubana natwe mu makuru y'imikino tuba dufite hano kuri Rayon yacu TV. Amakuru yacu reka tuyahere ku batoza bashobora kuza gutoza ekipe yacu ya Rayon Sport yagiye bivugwa cyane havugwa bitwa bahari nyingo Francis Christian bavuga abo yagirageje Etienne ndetse n'abandi bagiye batandukanye ariko umutoza twaje kumenya muri iki gitondo uri ku isonga ry'abatoza bashobora kuza gutoza ekipe ya Rayon Sport ari witwa Robertinho uyu nguyu n'umundi akaba arasanzwe atoza ekipe ya Rayon Sport mu mwaka wa 2018 uyu Robertinho rero nta gihindutse ashobora kongera kugaruka mu ikipe ya Rayon Sport yambara ubururu n'umweru uyu mutoza akaba afite amaraso ya Rayon Sport aho yabyutse mu gitondo ku rukuta rwe rwa Instagram apostinga ikipe ya Rayon Sport ari kabwira abafana ba Rayon Sport ati ndagaruka mu gihe gitoya uyu nguyu kandi akaba akomeje kugenda yandika ati I will never give up uyu nguyu akaba ari umutoza Robertinho ushobora kugaruka mu ikipe ya Rayon Sport ari nawe uhabwa amahirwe menshi ku batoza bashobora gutoza ekipe ya Rayon Sport aho abafana ba Rayon Sport bagikomeje kugenda bifuza uyu mutoza cyane cyane aho bakomeje kugenda bavuga ati tubuze uyu mutoza byibuze tukabona Robertinho nako tubuze uyu Robertinho tukabona Raul Rushungu hari icyo byadufasha ariko Raul Rushungu biragoye kubera yuko Ibenge yasezeye muri Vita Club bivuze iki Raul Rushungu ni umutoza usigaye muri Vita Club uyizi neza abafana ba Rayon Sport rero bakabona yuko nta yandi mahitamo amahitamo yabo ashobora kuba uyu mugabo w'umubrezilien Robertinho. Uyu Robertinho akaba yaratoje ikipe ya Rayon Sport mwaka wa 2018 iyi ekipe abasha kugeza mu matsinda ya CAF Confederation Cup uyu mutoza akaba ari umutoza cyane cyane kandi bigendanye no kurema abakinnyi aho ikipe ya Rayon Sport mubizi yuko yatangiranye abakinnyi bakomeye cyane ijya gukina imikino nyafurika iyi mikino ya CAF Confederation Cup ubwo yatwaraga shampiyona ifite Bakwizera Pierrot ifite Bayanike Mukunzi ifite ba Hussein Tchabalala ba Ismaila Diarra n'abandi bakinnyi benshi bari bakomeye ifite ba Karebo batabonaga umwanya ifite ba Sefu nabwo Sefu nabwo murabizi yuko nawe kubona umwanya byabaga ari ibintu bigoye ariko uyu mutoza yubatse ikipe ya Rayon Sport ku buryo bukomeye cyane ku buryo budasanzwe murabizi ubwo yasohokaga hari abakinnyi bamwe bahise bagira gutya basohoka mu ikipe ya Rayon Sport. Umukinnyi bita Hussein Tchabalala uyu nguyu yasohoka mu ikipe ya Rayon Sport witwa Nahimana Shassiri yasohoka mu ikipe ya Rayon Sport bakimara gukina na Yanga Africans witwa Kwizera Pierrot yasohoka mu ikipe ya Rayon Sport abitwa ba Ismaël Diarra yagumye muri Rayon Sport ariko yari umubensheri abakinnyi benshi bagiye bava muri Rayon Sport ariko iyi Rayon Sport irakomeza irahatana murabizi nibyo nibyo ikanze kuko ba Tchabalala bari bagiye abitwa ba Pierrot bari bagiye abitwa ba Shassiri bari bagiye uwitwa Karebo yasaga umwanya arabikora yitwara neza ndetse iyi Rayon Sport irakomeza igera kure mu mikino nyafurika atari uko yari ifite abakinnyi bakomeye ahubwo yari ifite umutoza wari umaze kwegeranya groupe ya Rayon Sport umutoza uzi bya vestiaire uyu mutoza ageze gutya ageza Rayon Sport kure yashoboka ariyo mpamvu abafana ba Rayon Sport bakomeje kugenda bavuga ati Robertinho byibuze we yagaruka. Uyu Robertinho gusa akomeje kugenda avugwa hagiye havugwa abandi batoza batandukanye ba hano mu Rwanda ariko abafana ba Rayon Sport bakagenda bavuga bati abatoza bo nta kintu badufasha yaba hari ingingo Francis bati uyu nguyu si umutoza uri ku rwego rwa Rayon Sport ndetse n'abandi benshi bagiye bavugwa batoza hano mu Rwanda ariko abafana ba Rayon Sport bakomeza kugenda ibyo babitera utwatsi ariko babwira komite ya Rayon Sport ati muni mubura Robertinho mushake Raul ariko biramutse binanze kandi mwashaka undi mutoza uturuka hanze abatoza bari hano mu Rwanda nta kintu badufasha kubera yuko na Gibu Kasa wasaga nkaho yari afite icyo abarusha nawe yageze gutya arananirwa sibyo gusa rero mu ikipe ya Rayon Sport haravugwamo n'inkunduro y'abakinnyi benshi bashobora kwinjira mu ikipe ya Rayon Sport.
ikipe yambara ubururu n'umweru hari kuvugwa umuzamu mvuye kuri Emery. Uyu nguyu mvuye kuri Emery we ibiganiro byagenze neza n'ikipe ya Rayon Sports, igisigaye akaba ari uko uyu mvuye kuri Emery ashobora gusinyira iyi kipe ya Rayon Sports. Uyu mvuye kuri Emery muramuzi yaciye mu Rwanda mu kipe menshi, aho yaciye mu kipe ya Kigali, aca mu ikipe ya Police FC, aca no mu ikipe ya APR FC, ariko n'ibyamugendekeye neza aza gukomeza akomeza ajya muri Kenya muri ikipe ya Tusker. Uyu mvuye kuri Emery akaba ari mu biganiro na Rayon Sports, ashobora kuza agafatanya na Adolphe ndetse na Bashunga Abuba kubaka iri zamu rya Rayon Sports, ariko Bashunga Abuba nanone we ushobora gusezererwa igihe icyo ari cyo cyose. Si ibyo kusa kuko mu ikipe ya Rayon Sports haravugwa nimero gatatu, aho kuri nimero gatatu mu ikipe ya Rayon Sports hari kuvugwa umusore niyo mugabo Claude. Uyu nguyu ushobora kuza mu ikipe ya Rayon Sports akagira icyo afasha ikipe ya Rayon Sports, cyane cyane ko yanze kongera amasezerano mu ikipe yari asanzwe akinira y'ingabo z'igihugu ariyo ya APR FC. Uyu mugabo niyo mugabo Claude rero akaba yaza kuri gatatu akaza gufasha mujyanama Fidele ndetse na Kibungo, bagaragaje yuko nabo atari abakinnyi babi ariko bakeneye umukinnyi ufite icyo barusha umukinnyi bashobora kuzaza bajyamo basimbuye. Uyu niyo mugabo Claude rero nawe akaba yifuza kuza mu ikipe y'ubururu n'umweru, byanze bikunze niyo mugabo Claude akaba agomba gusinyira ekipe ya Rayon Sports. Yivuze iki kuri nimero gatatu icyo ngicyo cyaba gikemutse. Hari amakuru yakomeje kugenda atangazwa mu gitondo yuko Rayon Sports yaba yifuza umukinnyi bita Mukonya. Uyu Mukonya rero aho uyu Mukonya uyu nguyu bivugwa yuko Rayon Sports iri kumwifuza, ariko Rayon Sports abafana ba Rayon Sports bakomeje kugenda babitera utwatsi bavuga bati uyu Mukonya nta kintu yafasha Rayon Sports, umusimbura wa West Kigali uyu Mukonya yavuye muri Kiyovu Sports byaranze, ati uyu nguyu ntago ari ku rwego rwa Rayon Sports, ntago ari we mukinnyi Rayon Sports ikeneye kuri iki gihe. Aho bakomeje kugenda bavuga ati nibazane niyo mugabo Claude bareke mujyanama ndetse na Kibungo bakomeze kuri uriya mwanya, kubera yuko n'ubundi uyu Mukonya ntacyo arusha ba Kibungo. Kuri nimero kabiri ahangaha Rayon Sports ikaba ikomeje kugenda yifuza Rukundo Denis ndetse n'umupeti ukina mu ikipe ya Gorilla ariwe Kabange. Uyu akaba ari kapiteni wa Gorilla. Rayon Sports rero ikaba ikomeje kugenda yifuza abo bagabo akaba ari bashobora kuza gusimbura Ndizeye Samuel wanze kongera amasezerano, aho Ndizeye Samuel akomeje kwaka miliyoni 10 ekipe ya Rayon Sports ikamuha miliyoni 3. Bivuze iki rero? Uyu nguyu Kabange ashobora kwinjira muri Rayon Sports akazana na Rukundo Denis, akaba aribo baje gukaba iyi nimero kabiri ikipe ya Rayon Sports. Umutima wa defense w'ikipe ya Rayon Sports hakomeje kugenda hatangazwa yuko ashobora kwinjira uyu mugabo Aimable Nsabimana, ariko abafana ba Rayon Sports bakomeje kugenda babitera utwatsi bavuga ati nta Aimable nta Rugwiro, bati nta ruka nta mata yo bose ni abanditsi. Nshatse kuvuga iki rero? Niyo mugabo na Prito uyu nguyu Aimable Nsabimana abafana ba Rayon Sports bakomeje kugenda bavuga yuko n'ubundi atari ku rwego rwa Rayon Sports, bati Rayon Sports nishake umuntu ushoboye uza gufasha uyu Nige na Clement, nashaka umunyamahanga ariko aze ari umuntu ushoboye. Aho Rayon Sports kandi iri mu biganiro n'umugabo bita Gi Kazindu uyu nguyu Bahati usanzwe akinira ikipe ya Gasogi FC. Uyu nguyu rero akaba nari mu biganiro na Rayon Sports, ariko akaba ari umukinnyi ufite amasezerano ya Gasogi United. Bivuze iki? Rayon Sports ishobora kujya gutya ikagura kontra y'uyu nguyu Bahati. Sibyo gusa rero, hakomeje kugenda havugwa byinshi aho biri kuvuga ko mu kibuga hagati Rayon Sports yaba iri kugenda irekura Muhajiri, aho Muhajiri akomeje kugenda ayigora, ariko nanone ikaba iri mu biganiro n'umugabo wita Kwizera Pierrot. Uyu nguyu nawe usoje amasezerano mu ikipe ya AS Tor Kigali. Uyu nguyu akaba yarasa n'ubundi yarigeze gukinira ikipe ya Rayon Sports. Uyu nguyu rero bikaba bivugwa yuko ye nawe yaba ari mu bakinnyi bari mu biganiro n'ikipe ya Rayon Sports iri gushaka abakinnyi benshi cyane, cyane cyane abakinnyi bashobora kugira icyo baza gufasha ekipe ya Rayon Sports. Bivuze iki rero? Hashobora kuza Kwizera Pierrot akaza gufasha Nishimwe Blaise. Uyu Nishimwe Blaise bivugwa yuko ikipe ya APR FC mushaka, ariko Nishimwe Blaise afite amasezerano y'imyaka 3 mu ikipe ya Mbarara n'umweru ekipe ya Rayon Sports gikundiro cy'abanyarwanda. Bashatse kuvuga iki rero? Uyu mukinnyi Kwizera Pierrot igihe icyo ari cyo cyose ibiganiro byagenda neza, uyu Pierrot yaza mu ikipe ya Rayon Sports. Siwe gusa kandi hari kuvuga Bakarisa Rashidi, ari kuvuga n'abandi bakinnyi benshi cyane barimo ba Mohamed Mushimiyimana bashobora kuza mu kibuga hagati ikipe ya Rayon Sports gusimbura baciza Useni, abangaba bamaze gusezererwa n'ikipe ya Rayon Sports.
utarakora subscribe gira ukore subscribe hano kuri Rayon Yacu TV uje ubasha gukurikirana amakuru ya Rayon Sports agezweho kandi kugiye ushaka kujya muri group ya WhatsApp watwandikira kuri 0788 4756 591 ushaka kujya muri fan club nabwo watwandikira kuri iyo nimero ndetse ushaka nanone kujya udufasha wajya usharinga n'ibiganiro byacu n'abandi bakunzi ba Rayon Sports bakabasha kubikurikira sibyo gusa rero muri Rayon Sports haravugwamo abataka abo nibandi Michael Sapong uyu nguyu Michael Sapong ashobora kuhungira kugaragara mu busatirizi bwa Rayon Sports dore ko uyu Michael Sapong ari Kigali uyu nguyu bivuga yuko ari mu biganiro n'ikipe ya Rayon Sports aho ashobora kuza agasimbura Mambote ndetse na Sugira Ernest ndetse na Danyogo abanga bamaze gusezererwa n'ikipe ya Rayon Sports siwe wenyine kandi ku busatirizi bwa Rayon Sports hakomeje kugenda havugwa Hussein Tchabalala na uyu Hussein Tchabalala nawe uca ku ruhande ashobora nawe gusinya mu ikipe ya Rayon Sports ariko none undi mufuru striker Rayon Sports iri gushaka no witwa Babu wa Samson bivuze iki abanyamahanga babiri baba ari ku busatirizi bwa Rayon Sports kongera abandi baca ku mpande babiri ariwe Ruvumbo RC ndetse na Mutatu Manase abanyamahanga bane no kuvuga ngo umwaka utaha azaba ari abanyamahanga batanu kongera Kwizera Piero ushobora gusinya Rayon Sports mu kibuga hagati abanyamahanga batanu bakaba baruzuye Rayon Sports kandi ikomeje kugenda ishaka n'abandi banyamahanga bashobora kuza kuyifasha kuko umubare w'abanyamahanga Rayon Sports ishaka ari kugira abanyamahanga barindwi muri squad ya Rayon Sports umuyobozi wa Rayon Sports Jean Fidel Uwayezu yaravuze ati ibinogo byose biri muri Rayon Sports turaje tubisibe ariko se kabwe nk'abafana uruhare turi bugere ku ikipe yacu ni iki ushaka gukanda akanyenyeri 172 urwego hesi ugakurikiza amabwiriza ukagira nawe icyo ufasha ikipe yawe mu kugira ngo ibe yabasha kwitwara neza muri aya marketing masibyo byonyine kandi ushobora kujya mu mafani club ugafasha ikipe yawe kwitwara neza ariko nanone tubone no kubwira abayobozi b'amafani club cyane cyane hari amafani club yagize gutya ahagari ku musanzu wayo mu ikipe ya Rayon Sports sinzi icyo uyu Jean Fidel Uwayezu ari buze gukora ariko amafani club nayo ni umwe mu misingi Rayon Sports ifite abanabo bagire icyo bakora abari mu fan club mwibuke kongera gutanga umusanzu mushyigikire ekipe yanyu ya Rayon Sports kugira ngo Rayon Sports ibashe kwitwara neza muri aya marketing kandi nanone ariko nanone ibiganiro byakomeje kugenda neza hagati y'abahoze bayobora Rayon Sports n'uyu Jean Fidel Uwayezu aho aba bagabo nabo bemeye gutanga umutahe wabo mu ikipe ya Rayon Sports cyane cyane muri ibi bihe bya recruitment aho aba bagabo bari hafi y'ikipe ya Rayon Sports aho Sports nayo ikomeje kugenda yerekana Rayon Sports yuko bari kumwe yibwira ati muzane abakinnyi batatu bashoboye twebwe nka Sports tubabishyurire aho Ruvumbo RC ari kwisonga bakinnyi bashobora kwishyurwa na Sports ndetse na Muhajira Kizimana nawe ushobora kugira gutya akishyurwa na Sports ndetse n'abandi bakinnyi n'undi mukinnyi umwe ushobora kuza akomeye aho Rayon Sports ikomeje kwifuza cyane cyane Kwizera Pierre ya tukaba dukangurira abakunzi ba Rayon Sports gukora subscribe hano kuri Rayon Yacu TV kugira ngo ujye ubasha gukurikirana amakuru y'ikipe yawe kandi ku gihe hari ibintu byakomeje kugenda bigaragara none kuri social media aho umugabo Sadat ubundi kuvuga aho ifite aho bihuriye na Rayon Sports umugabo Sadat yakomeje kugenda aterana amagambo na witwa Sam Karenzi aho abagabo muze gusimbukira kuri Twitter muze kwirebera ibyaba bagabo nabyo bitoroshye murabizi ko iyi nkundura yatangiye ubwo Sadat bamwe mu bafana ba Rayon Sports bashaka kweguza Sadat ariko ibyo ngibyo byakomeje kugenda bica kuri Radio 10 ibi ngibi rero bakaba bakomeje kugenda umwe abwira undi ati ni byiza cyane ubwo utakiri kuri mikro undi ati nawe ati nawe urabizi ati nateye kinyaze habuze gato ngo neri kirenge mu cyawe kubera yuko nawe utakiri umuyobozi wa Rayon Sports ahubwo usigaye uri umuyobozi wa fan club aba sportif rero bakaba bakomeje kugenda baryohereza abantu bakurikira ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane abakurikira kuri Twitter bigana ikiganiro cyacu reka tugisoreza hanga tubone ukubwira we mukunzi wa Rayon Sports utarakanda akanyenyeri 172 ngo wiyandikishe cyangwa se ngo ujye ubasha kugura itike y'ikipe yawe hanga uretse kuba uri guterana ikipe yawe ya Rayon Sports nawe ubwawe uri kwidindiza usubira inyuma nawe utarakora subscribe hano ugire ukore subscribe hano kuri Rayon Yacu TV ujye ubasha gukurikira amakuru yawe y'ikipe yawe kandi kugiye ibyo rero nibyo twakomeza kugenda tubabwira abatarakora subscribe kandi uwo ushaka kujya muri group ya WhatsApp watwandikira kuri 0788 4756 591 ciao ciao ikiganiro cyacu nakagaruka wewe ntukure subscribe hano yawe hano ahubwo udufashe kugusharinga kugira ngo ujye ubasha kubikurikira isaha ku isaha